Bob, right now we're gonna the party studio dance koma high men to rap old school ni yoku abakuru mu binyamakuru bo bagakatira batiri cyangwa igishayi ni nganga itara yo twinjye club boss arashya amatara bakazimya byangwa bikamurika ku mabara y'ingwe boshe bacyangwa ibinje ring kumbi ni bari kinge bavuga ngo ehe Wakubaba kuzina rugamba ni mumaina mana ndi mu mazi abira nshaka kwitahira ndimo ndarabimuhira ariko kuhagira ni ikizira je yo Wakubaba je ndi guhabya kawa ninyweraga kawa sinica izo zikarira amabica akagisurira nanjye ubwo nkarahira uzanyitwa nkana kurasira byanarimba nkakurapira sinica nimuramenya aho rirasira hasara mugabanye gusara dore umuhungu y'amabara amamara dore igihugu n'ikinya trap gusa nubwo nambaye rafye pongi Naguye pongi naguye naguye pongi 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 iribagiza ribanyibagiza urandiza ugacyukamuza ubwiza bwanjye karabo kanjye mu byukuri no buzima bwanjye baby wanjye twamenyanye kuva zamani ayirire yuwapenikira sinzakatira sinzanarira ndabizi kutazankatira ndibuka twarahandi tariki eshanu z'ukwa gatanu dufata kandi tuva mu bandi tugana chemba chemba inana ku nsutsu na bya ku ngufu nyitizina mana nyereka inzira nyitizina mana nyereka inyinya ni Wakubaba kwizena urugamba ni mumaina mana ndi mu mazi abira nshaka kwitahira ndimo ndarabimuhira ariko kuhagera ni ikizira mana aca inzira king sindi nka kadigi cyangwa se nyabindi intoki zuzuye ring bring kuri ice watch turamurika nk'itorero uzanye ubwana twagukabukirane oshi bazadoromoca nawe twamuteje nyamuca avino ajya igihe